Ndabona zageze. Ayaya. Karama kapo. Sadama. Makuru se man. Sawa. Amakuru ni meza. Namwe muje kwiyandikisha? Awa. Ahubwo wowe uje kwiyandikisha. Yaba kare. Janda. Ako uraryoshye. Byatari man. Nose mwana, uje kwiyandikisha mu makangahe? Nje. Mwese nako. Nje uri ngo nje gutangira mani mu binyoni bitoya. Ibinyoni? Bitoya. Yaba baba nanjye ubu ngubu mwana ndangije primaire mu wa gatandatu. Ntabwo nambaye uniform ebyiri. Iyi niyo mu wa gatandatu. Primaire. Primaire. Iyi ni iya segonderi mu wa mbere. Zaba. Urumva nyine bari buganyakire byoroshye. Iki ngiki kije kwiga mu binyoni bikuru do. Akaraka. Seri. Ibyo ni mu binyoni bikuru da. Ndabona wambaye n'ipetu. Cyangwa cyangwa kasamuto noneho. Yaba ubwo nyine se deregiteri we azaza ryari? Ako twazi. Ariko ndi ku cyangwe. Umva. Akana ko costume. Noneho naguze amakaye mfite. Ninkura muri ubumirwa. Janda.